Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha, abarinde. Uwiteka umwami nyiringabo, umwami nyiringoma, umwami nyiribihe, abahe umugisha, abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uwiteka uhoraho usumba byose, ise wifite imyuka byose, abahe umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Tumaze iminsi twiga no kuri litotherapy cyangwa se imikoreshereze y'amabuye atandukanye. Izi nyigisho ni methodologie cyangwa ni méthode pédagogique yo gutangatanga approche zigize umuntu. Bavandimwe, mwabonye yuko buri muntu afite muri za les 4 points cardinaux, buri muntu afite mu mpande enye z'isi harimo uruhande rwe rumwe. Hari inguni cyangwa uruhande rw'iburasirazuba, hari iburengerazuba, hari amajyepfo, hari amajyaruguru. Buri muntu afite uruhande rumwe muri izo ngizo. Uko uruhande rumwe muri izo ngizo ari urwawe, niko urwo ruhande wowe ugirana affinité na les élémentaux ziri muri urwo ruhande. Urugero, niba wowe irema yawe plutôt uruhande rwawe ari urw'amajyaruguru, ukorana na les élémentaux zitwa lénium et léniumide. Mu buryo wazivugamo uko ziba zimeze, uba ubona ari nk'utuntu tw'utugabo tumeze nk'udukuri tugufiya dukaragashe, dufite imbaraga n'ubwanwa bwinshi, tuba twambaye nabi, ariko nitwo turinda iyi mitungo yose iba mu butaka. Nitwo turinda amazahabu, amadiyama, nitwo dutuma imyaka yera, nitwo. Donc ikijyanye n'ubutaka ni icyabo. Uko rero wowe ufite rwa ruhande, ni nako buri ruhande rufite irema yarwo. Amajyaruguru irema yarwo ni ubutaka. Buri ruhande rufite irema. Buri irema ijyanye na rwa ruhande. Noneho mwumve igihita gikurikira. Ahangaha uhita usanga ufite umunsi runaka mu cyumweru wawe, bitewe na planete yari kuri regence igihe wavukaga. Ni iyihe planete yari ku gasongero k'imiyoborere muri uwo munsi? Iyo planete iyo uyimenye, uhita umenya umunsi wawe w'icyumweru, kuko muri iyi minsi 7 y'icyumweru wavutse muri umwe muri iyo minsi. Or niba ari kwa mbere ni ukwezi, niba ari kwa kabiri ni Mars, niba ari kwa gatatu ni Mercure, niba ari kwa kane ni Jupiter, niba ari kwa gatanu ni Venus, niba ari kwa gatandatu ni Saturne, niba ari ku cyumweru ni izuba. Bikava aho ngaho, mwumve umunsi w'icyumweru urawumenye, ubasha kumenya ibara ukoresha. Niba waravutse kwa kabiri, uhita umenya yuko ibara ryawe ni ubururu n'umutuku.
niba waravutse ryari ku cyumweru, niba waravutse kwa mbere umuhondo, ni gutyo gutyo gutyo, ibara ryawe ukarimenya. Hanyuma hagakurikiraho kumenya buji wakoresha yihariye yawe. Niba ari kwa kabiri buji yawe ni umutuku, niba ari ku cyumweru buji yawe ni umuhondo, niba ari kwa mbere buji yawe ni umweru, niba ari kwa kane buji yawe ni icyatsi cyangwa ubururu, gutyo gutyo gutyo. Ugahita umenya ubwoko bw'ububani wakoresha bwawe bwago bwihariye bitewe n'igihe wavukiye. Ntimukomeze gutekereza ngo utazi igihe yavukiye. Dukoresha icyo bita gematria, tukamenya twakoresha notaricon, twakoresha n'ibindi, tukamenya amazina yawe, akaduha kumenya nombre de vie cyangwa chemin de vie yawe, cyangwa tukamenya ibyo byose dukoresheje amazina yawe. Ibyo ngibyo ntukabigireho ikibazo, ahubwo ni uko umwanya wo kubikora ntawe. Urumva nirirwa nigisha gutya nkajya mu bindi kugira ngo njye kubishakira umuntu, bisaba ko wenda nkora consultation y'abantu 2 mu cyumweru. Akandi kantu nashaka kuvuga, iyo umaze kumenya za buji ukamenya n'ububani bwawe, hakurikiraho kumenya les huiles essentielles wakoresha, uhita uzimenya. Hanyuma ukamenya no mu bimera icyatsi kikuranga. Hanyuma ukamenya no muri lithothérapie ibuye ryawe. Ubwo ntabwo mwumva ko ari marete Imana yabahaye irimo amakaye mugomba kuzigiramo kweli? Iyo ni marete irimo amakaye mugomba kwigiramo. Irya buye ryawe rifite icyo rizakwigisha, cya cyatsi kizakwigisha, ya buji izakwigisha, ya incense bwa bubani buzakwigisha, za huile essentielle zizakwigisha, wa munsi wawe wakubwiye n'ibara ryawe, wakubwiye na elema yawe, wakubwiye n'inguni yawe. Nuko hanyuma iyo umaze kumenya ubutaka, icyerekezo muri za mpande enye z'isi, parmi les 4 points cardinaux, uhita umenya na marayika murinzi wawe. Kandi bya bindi ukoresha nkawe atake individi bihuriyeho n'aba mu marayika. Ubwo ntacyo mwumva. Ngibi ibyo navugaga mbere nkitangira ibiganiro, tuzabyinjiramo gahoro. Methodology irahari, ntabwo ari ibintu umuntu aba atangiye uyu munsi. Uzagenda winjiramo, uzajya kwisanga mu kintu kiri global kinini cyane kandi cyose ukimetriza. Ariko buri subject, buri somo ryarafashwe ukwaryo ryuzuziri, irindi ryuzuziri, irindi ryuzuziri. Noneho mbabwira akantu gatangaje, nuko ibi byose nimumara kubimenya byose uzasanga bikwerekeza mu kumenya inzozi urota n'uburyo ushobora gutegeka inzozi, ukarota inzozi runaka zikubwira ibyo ukeneye kumenya mu gihe runaka. Ikiri hejuru y'ibi byose ni astral, ni hahandi tujya iyo dusinziriye ku mubiri. Tujya hehe? Ni muri ya si y'inzozi. Sasa muri iyo si y'inzozi noneho uhita wiga kujyayo n'uburyo ugomba kujyayo witwaje marete yawe irimo bya bindi byose navuze. Noneho uzasanga no mu nyamaswa ziri hano ufite icyo bita animal totem yawe, uzasanga ufite n'icyo bita animal de naissance yawe, inyamaswa yari iri aho ngaho iyoboye ku itariki wavukiyeho, ukwezi wavukiyeho, hari inyamaswa de naissance yawe. Hanyuma se ubwo urumva isomo rituzuye? Urumva amakaye na za kuru zituzuye? Muri uyu mwanya ngiye kubabwira amoko y'amabuye
nindangiza mbabwire amoko y'amabara yayo, nindangiza mbabwire bitewe n'igihe mwavukiye, mbabwire buri wese ubwoko bw'ibuye rye, nk'uko nzababwira n'ubwoko bw'inyamaswa yanyu mu kiganiro kigiye gukurikiraho ubu ngubu. Rero bana b'Uwiteka, nimwegeranye, mwicare neza, mwisanzure, mwirekure. Isiniya iriho ibyo kurya yaje, muryoherwe kandi bibagire haba ku nzara haba ku nyota. Murye mwijute kandi mwirinde kugwa ivutu, ahubwo murye ibikenewe. N'ejo birahari, n'ejo bundi birahari. Iso Uwiteka uhoraho yabateguriye byinshi. Isiniya naje. Nayahe moko y'amabara? Nayahe moko y'amabara ariho? Yaba amabuye aturuka mu rutare hagati, yaba amabuye aturuka hasi mu nyanja, yaba amabuye aturuka, burya hari amabuye ava hagati mu biti, mu mizi, mu biti, byose bibamo. Amabuye ni kado ubutaka bwayiya ari we mama ku mubiri, ni kado ubutaka buduha. Yaba amabuye, yaba za minero, yaba za jame, byose ni ibintu biri aho ngaho bidafite icyo wabigaya na gitoya. Ni ibintu haba mu gukomera kwabyo, haba mu kuba bidatunganyije, haba bize gute, ni ibintu bisa neza uko biba bimeze kose kandi biba bifite imbaraga. Lisite ngiye kubagezaho ni amabuye afite inkomoko mu butaka, donc ava mu butaka hasi, ava mu rutare se, kandi aba yaragiye yiforoma mu myaka, mu mamiliyoni n'amamiliyoni y'imyaka. Ntabwo rivuka mu gitondo ngo uribone mu gitondo kindi. Ibuye uzabona rizaba rimaze imyaka n'imyaka rigutegurirwa mu butaka. Uzaribona ubutaka bwararikugeneye mu myaka miliyoni 5, 6, 15 ishize riri gutegurira, hanyuma ukaza ukabaho ukagenda utarimenye. Hari abafata express nabo ubwabo bakayigendamo banacuramye. Rero hari na za jame zo mu bwoko buri organique, cyangwa ziri animale cyangwa vegetale. Za perire, hariho iziri animale, hari iziva mu menyo y'iki, hari iziva mu mahembe, hari nka ambre ituruka mu biti, hari nka za koho ziva mu bindi, gutyo gutyo gutyo. Kuri uru rupapuro rero uburyo nabyizemo, nabashije gushyiraho za minero, amabuye naturuka mu butaka ndetse naturuka mu rutare. Ubundi nyine burya habaho ubwoko butatu bw'amabuye. Hari amabuye y'agaciro, hari amabuye organique, hari n'amabuye fine nyine yo ari organique, niyo twayabonye, niyo ava harabazwa ukakabona ari ibuye ariko wenda ari nk'ihembe ry'inzovu, ari nk'iryinyo ry'intare se, ari iki urugero. Hari n'ibiva mu bimera nka ambre. Hari rero na ibiri fine bituruka, hari ibiva mu nyanja, hari ibiva mu butaka, hari ibiva mu rutare se, biri nk'izo pierre précieuse ziva mu zahabu, diyama, ibiki, gutyo gutyo gutyo. Ni type 3 n'amoko 3: amabuye y'agaciro, amabuye arimo hagati nakwita pierre fine,
n'amabuye organique. Ni amoko atatu abaho. Amabara yayo rero, amabara yayo burya ntabwo ajya arenga 5. Ibindi biba ari uruvange n'uruvange, ariko ni 5. Hari pierre verte. Pierre verte nizo zizamo agate, donc amabuye y'icyatsi. Hazamo agate, hazamo amethyste, hazamo aventurine, hazamo jade n'ayandi. Ibyo ni ibara rya mbere. Hakazamo amabuye y'ubururu, ariyo agate nanone ibamo. Hakazamo turquoise, hakazamo lapis lazuli n'ayandi. Hakaza amabuye y'umukara. Amabuye y'umukara hazamo tourmaline, hakazamo onyx, hakazamo labradorite n'ayandi. Hari amabuye atukura, hakazamo yasipi itukura cyangwa jaspe rouge, hakazamo cornaline, hakazamo grena n'ayandi. Hari amabuye y'iroza cyangwa pierre rose, hakazamo quartz rose, hakazamo agate rose, hakazamo morganite n'ayandi. Ku mabuye rero y'agaciro, muri yandi atatu nababwiye, hari donc muribuka ko nababwiye ko hariho les pierres précieuses, les pierres fines et les pierres organiques. Turebe les pierres précieuses, amabuye y'agaciro. Ahangaha ntabwo ari abantu benshi bakunda gusingira kuri izi jame enye z'amabuye ava mu butaka bwo hasi. Aya mabuye y'agaciro niyo mabuye ya mbere afite ikinaburiho cyitwa ko ari amabuye akomera cyane. Kuri esheri ya mo niyo ari hejuru. Iyi esheri ya mo ni mo, ni m, ni ma, na o, na h, na sa. Niho aya mabuye kuri klasoma ya za jame cyangwa y'amabuye akomeye, aya mabuye niyo azaho bwa mbere. Ayo mabuye y'ubwoko bune akomeye kurusha ayandi ni ayahe? Ariyo akaba n'amabuye y'agaciro cyane. Hazamo ayo bita ribi, hakazamo diyama, hakazamo safiro cyangwa safire, hakazamo na emerode. Amabuye y'agaciro atandukana hagati yayo bitewe n'uburyo ari meza n'uburyo yakoreshejwe ndetse n'ubwoko n'amabara yayo atandukanye. Urugero nka ribi na emerode niyo agira amabara adahinduka. Ribi iba umutuku ntibihinduka, ikaba ari umutuku bizwi ko ribi ni ugutukura. Hanyuma emerode ikaba ari icyatsi nta bindi. Hanyuma nubwo abantu benshi bakunda kubyibeshyaho, burya diyama na safire ntabwo zigira ibara ry'ubururu gusa, negative. Buriya nk'amabara ya safiro ashobora kuzamo iroza, ashobora kuzamo n'umuhondo. Nirwo rugero natanga rwa hafi. Kuri pierre fine rero ubundi kera bayitaga les pierres semi précieuses, donc nayo afite agaciro ariko ntago agera kuri ayandi ane: ruby, diamant, safiro na emerode. Oya, ntago agera aho ngaho. Cyangwa safiro, safiro ni safiro. Aya ngaya bayitaga semi précieuse, nayo afite agaciro ariko ntabwo ari kimwe nka yayandi. Ubu ngubu operation correcte cyangwa se inyito nyayo bayita pierre fine, ariko si ukuvuga ko adashakwa cyane nayo, ahubwo nayo akunda kubura
kandi agira ubwiza bwinshi, usanga atunganyijwe neza, usanga arabagirana, agira byinshi byiza, banayivugaho ibintu byinshi, isuku yayo, uburyo mu buryo bw'umwuka afasha, uburyo arekura imbaraga zigirira umubiri no mu buryo bw'umwuka akagira akamaro. Aya mabuye ya pierre fine niyo musingi wa lithothérapie. Izi pierre fine niwo musingi wa lithothérapie, ni ukuvuga imyigire n'imimenyere y'uko izi pierre fine zikoreshwa, nicyo cyitwa lithothérapie, niyo siyanse yayo. Kwiyita rero pierre fine ni inyito igenzuye neza, akenshi ava muri za minero naturere. Ahangaha ndashaka kuvuga bitandukanye n'icyo bita pierre organique. Izi pierre fine lisite yayo ni ndende cyane, zishobora kugera kuri 70 ndetse zikarenga zikagera mu majana. Ukizemo wenda variante, ukizemo agate ubwayo ishobora kuba ifite amabuye, ubwoko bw'amabuye cyangwa se ubwoko bw'inyito zigera kuri 20 zitandukanye. Tourmaline nuko, aventurine nuko. Mu buryo njyewe nabyizemo, nabonye hari lisite yuzuye y'amabuye ari fine nyine, ariko lisite y'amabuye akunzwe cyane. Muri ayo mabuye akunzwe cyane buriya harimo ijisho rya tigre, ijisho ry'urusamagwe ariryo bita œil de tigre cyangwa se tiger eye. Harimo onyx, harimo lapis lazuli, harimo amethyste, harimo jade, harimo pierre dorine, harimo agate, harimo tourmaline, harimo turquoise, harimo obsidienne, harimo citrine, harimo quartz rose, harimo cornaline, harimo œil de faucon, harimo labradorite, harimo hématite, harimo howlite turquoise, harimo malachita cyangwa malachite, harimo aigle marine, harimo jaspe breschique, harimo jaspe paysage, harimo rhodonite n'ayandi menshi. Pierre organique rero, izi ni ziva ku biti no ku nyamaswa. Aya mabuye ni ibyiza bigize nature, ibidukikije. Aya mabuye yo ava mu bizima biriho, agenda abaho mu buryo bwa phénomène biologique, biva ku myaka runaka, reperire de culture murazizi, bikagera ku mamiliyoni y'imyaka nka za ambre, yaba ava muri monde animal cyangwa vegetale. Aya mabuye yo ntabwo akomeye nka ya yandi ava mu butaka cyangwa se mu rutare. Izi pierre organique ziva mu bimera no mu nyamaswa, yo kuri afite score yo kuva kuri 1 kugera kuri 4 kuri echelle ya Mohs. Echelle ya Mohs ariko tubyita echelle ya Mohs. Ku rwego rwa Mohs ava kuri 1 akagera kuri 4. Urutonde rw'aya mabuye organique ni rurerure,
aya mabuye afite ibyo avura mu buryo bw'umubiri, ku isonga hakaza ambre, niyo iza ku mwanya wa mbere. Aya ngaya ava mu mushongi, nk'iyi ambre iva mu mushongi y'icyo bita conifere fossilize. Izindi jame organique zifite amanota meza hariho nka copal, hariho roger, hariho lamerite, hariho le perle, hariho le corail, hariho la nacre n'ayandi. Ese aya mabuye ni iki amara? Ndi bubabwire n'amabuye bitewe n'amatariki yanyu y'amavuko, muraza kumirwa. Amabuye abamo umwimerere w'ibiva mu butaka hasi ndetse no mu bimera, byagiye byikonsantara bikiyegeranya mu myaka amamiliyoni n'amamiliyoni. Ayo mabuye iyo avanywe aho ari, aba afite imbaraga zirabagirana, zifite imirasire ikomeye cyane bitewe n'ibiyagize buri buye ukwaryo. Ibyiza by'ayo mabuye ni ibintu biri ngombwa cyane ku mubiri wacu, ku buzima bwacu no ku mahoro yacu muri twebwe imbere. Bituma twongera guha impagarike imbaraga zacu mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'imitekerereze. Bituma natwe kwa kurabagirana ya mabuye adushyizemo, natwe turarabagirana, natwe turongera tukaba bazima, tukagira impagarike, turongera tukazamo imbaraga z'urumuri. Hanyuma twa tuntu tw'uturwara tw'uduheture n'uduheterwe n'uduki twose tutubamo, ngiyi imitwe idakira, nguwo umunaniro udakira, bw'izo za stress, nguko kutumvikana n'abantu, ibyo byose bikava mu nzira. Ibyo byose nibiva muri ibi ngibi mubona bidukikije. Buri buye ryose, buri buye iryo ari ryo ryose rifite icyo rimara cyiza. Niba mushaka kugira ngo turebere hamwe rero ayo mabuye n'imbaraga zayo, ikindi kandi nanone ukareba ngo ni irihe buye rikugenewe wowe ubwawe bitewe n'icyerekezo cy'ubuzima urimo, bitewe n'ubuzima urimo. Nanone kandi hari aho werekeza, hari n'aho uri. Ukeneye irihe aho uri, ukeneye irihe aho werekeza, ni irihe ryakugirira akamaro. Aya mabuye rero na litotherapy n'ubuvuzi bukoresha aya mabuye nicyo bita medicine alternative. Pouvoir thérapeutique y'amabuye iza mu byitwa medicine douce cyangwa se traditionnelle, ariko cyane cyane kuri za chakra bikoreshwa mu buvuzi bwo muri Aziya, cyangwa medicine orientale muri Chine, Inde n'ahandi. Ibyiza by'aya mabuye rero, yaba aturuka mu butaka, yaba aturuka hehe n'ibiki, muri litotherapy nka onyx, œil de tigre, agate, tourmaline, buri buye muri aya ngaya rifite ibintu runaka by'umwihariko akora. Rero gutoranya neza ibuye dukeneye bituma tumenya uko dusukura imbaraga zacu zangiritse, uko tuvura guta umurongo k'umubiri wacu, uko tuvura guta umurongo kw'imitekerereze yacu, uko tuvura kugira amarangamutima asobekeranye adafite impagarike. Ibintu bikaba bicuritse mu muntu. Aya mabuye waba uyabonye akiri mu mwimerere wayo, waba uyabonye agegeranye cyangwa abajwe, aya mabuye ibyiza byayo bitwigaragariza mu kuba uyafite hafi y'umubiri wawe gusa. Ibyo ngibyo biba bihagije.
ahangaha aya mabuye ushobora no kuba urifite riri hafi yawe mu kantu k'agafuka k'akenda cyangwa mu mufuka wawe. Ushobora kuba urifite riri mu kintu wambaye gitendera mu ijosi nk'umukufu. Ushobora kuba urifite nk'igikomo. Ushobora kuba urifite nk'igikomo wambaye ririmo. Ushobora kuba urifite bararishyize mu mpeta. Ushobora kuba urifite bararishyize mu maherena cyangwa se mu bindi bintu byose by'agaciro abantu bambara. Muri iyi nzira no muri uyu murari wa litotherapy, amabuye amwe n'amwe biba bihagije yuko bayagushyira ku mubiri iminota runaka mikeya. Hari n'igihe biba ngombwa yuko ayo mabuye ashyirwa mu cyumba ahantu runaka kugira ngo hamare uwo munsi arekura imbaraga nziza. Ushobora kuyashyira mu cyumba uraramo kugira ngo ubashe gusinzira neza. Ushobora kuyashyira muri biro yawe kugira ngo ukore neza n'abahaza muganire neza, habe ambiance positive. Ushobora kuyashyira muri salo. Ushobora kuyashyira se n'ahandi ukora ibintu runaka. Icyangombwa ni ukugira ngo vibration z'aya mabuye ibe intambwe ya mbere yo kubaho neza kwawe mu guhura nayo. Aha rero niho nifuzaga kugira ngo mbabwire ibuye iryo ari ryo ryose ribuvuge bijyanye n'igihe wavukiye. Signe astrologique aho iri ikagera ifite amabuye runaka bikorana. Ayo mabuye akaba afite ibyo afite muri yo by'umwihariko. Inyigo ya correspondance astrologique des gemmes cyangwa des gemmes et minéraux permet notamment d'harmoniser et de maximiser ses énergies, sa sociabilité, ses actions ou encore ses réalisations. Inyigo y'uruhurirane rwa astrologie n'amabuye acukurwa bituma habaho imikorere myiza no guhuza neza no kongera ndetse imbaraga zawe muri wowe mu gufatanya y'amatariki wavukiyeho na signe astrologique yawe n'ibuye bigendanye, icyo rigomba gukora n'icyo rizakugezaho cyangwa n'icyo ryo ryageraho. Urifuza kumenya ibuye rijyanye n'igihe wavukiye cyangwa na signe astrologique yawe? Reka tuze tubirebe. Kuko buri signe ya zodiaque ifite ibuye ryayo cyangwa se amabuye menshi bikorana. Iteka mu bintu bya correspondance mwabibonye no kuba marayika duhera mu kwezi kwa gatatu tariki 21 bikazagenda bikagaruka bikagera ku itariki 20 z'ukwa gatatu, twavuye mu kwa 10, kwa 12, kwa mbere, kwa kabiri, tukagera mu kwa gatatu tariki 20. Niho duhera kuko burya nibwo habarwa umwaka utangira ubundi. Signe ya Bélier rero, signe ya Bélier ni y'abantu bavutse ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu ukagenda ukagera ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane. Hanyuma ibuye bakoresha abavutse hagati aho ngaho ni ibuye bita hematite, citrine, jaspe rouge cyangwa yasipi itukura. Ni abantu bavutse hagati y'itariki 21 z'ukwa gatatu kugeza ku itariki 20 z'ukwa kane. Bafite signe yitwa Bélier. Ibuye ni hematite, citrine, jaspe rouge. Abafite signe astrologique cyangwa zodiacale yitwa Taureau ni abavutse tariki 21
z'ukwa kane kugera ku itariki 20 z'ukwa gatanu. Bafite ibuye ryitwa safire, agate na kohayi. Abavutse kuri sinye yitwa jemo, ubu bavutse hagati y'itariki 21 z'ukwa gatanu kugera kuri 21 z'ukwa gatandatu, bakoresha ibuye ryitwa agate, ambre na eye de tigre, tiger eye. Bafite amabuye meza bikaze. Abakoresha abavutse tariki 22 z'ukwa gatandatu kugera ku itariki 22 z'ukwa karindwi, bafite sinye astrologique yitwa kanseri, bakoresha ibuye rya émeraude, perle, aventurine. Abavutse kuri sinye zodiacale ya lion, ni ukuvuga abavutse tariki 22 z'ukwa karindwi kugera ku itariki 23 z'ukwa munani, bakoresha ibuye ryitwa citrine, grena na œil de tigre. Abavutse rero kuva ku itariki 24 z'ukwa munani kugera kuri 22 z'ukwa cyenda, abo ni abafite sinye astrologique ya vierge. Abafite sinye ya vierge bose aribo bavutse tariki 24 z'ukwa munani kugera 22 z'ukwa cyenda, ibuye ryabo ni cornaline, ambre na turquoise. Abafite sinye ya balance, ni ukuvuga ko bavutse tariki 23 z'ukwa cyenda ukagera ku itariki 23 z'ukwa cumi, ibuye ryabo ni jade, ni perle, ni quartz rose. Abafite sinye ya scorpion, ni abavutse tariki 23 z'ukwa cumi ukagera ku itariki 22 z'ukwa cumi na kumwe. Abo bakoresha ibuye rya aigle marine, cornaline na marashite cyangwa marakita. Abavutse kuri sinye astrologique ya sagittaire, abo ni abavutse tariki 23 z'ukwa cumi na kumwe kugera ku itariki 21 z'ukwa cumi n'abiri. Ibuye ryabo ni topaze bleu, lapis lazuli na aventurine. Abavutse kuri sinye zodiacale cyangwa astrologique ya capricorne, abo ngabo ni abavutse kuva ku itariki 22 z'ukwa cumi n'abiri ukagera ku itariki 20 z'ukwa mbere, bakoresha ibuye ryitwa ribi, cyanite na G. G ni ja na a na i na sa. G, le G. Abavutse kuri sinye ya verseau, ni ukuvuga kuva ku itariki 21 z'ukwa mbere ukagera tariki 19 z'ukwezi kwa kabiri. Abo ngabo bakoresha ibuye ryitwa agate, jaspe ariyo yasipi na œil de faucon. Abavutse rero kuva ku itariki 20 z'ukwa kabiri aribo bakoresha poisson kugera ku itariki 20 z'ukwa gatatu. Murabona ko tugarutse inyuma y'itariki 21 z'ukwa gatatu twatangiriyeho mbere. Rero abavutse kuri sinye zodiacale ya poisson, abo ni abari hagati y'itariki, abavutse hagati y'itariki 20 z'ukwa kabiri kugera ku itariki 20 z'ukwa gatatu, ibuye ryabo ni amethyste, ni aigle marine na safiro cyangwa safire. Rero
kuva kera aya mabuye yagiye ahuzwa n'amezi amwe n'amwe y'umwaka. Noneho ahangaha murabona yuko hariya twagendaga hariya buriya ikintu twakurikizaga ni signe astrologique. Iki kintu mucyumve neza, ni signe astrologique. Izi signe astrologique nk'uko mubibonye ni Bélier, Taureau, Gémeaux, Cancer, Lion, Vierge, Balance, Scorpion, Sagittaire, Capricorne, Verseau et Poisson. Ariko noneho hari amabuye amwe n'amwe yagiye yitirirwa amezi. Ibuye rigahabwa ukwezi, ibuye ukwezi, ibuye ukwezi. Iyo umuntu atazi itariki yavukiyeho ariko akabaza ukwezi, ahangaha nabwo birakunda. Aha tubigenza gute? Janvier, ukwezi kwa mbere ni ibuye ryitwa Grena. Ukwezi kwa Février donc Mutarama ni Grena. Gashyantare ariko ukwezi kwa kabiri ni Amethyste. Werurwe ni Aigle Marine. Mata ariko ukwezi Avril ni Diamant. Gicurasi ni Emeraude. Kamena ni Alexandrite. Nyakanga ni Ruby. Kanama ni Perido. Nzeri ni Safiro. Ukwakira ni Tourmaline. Ugushyingo ni Topaze. Ukuboza ni Tanzanite. Mutarama, Gashyantare, Werurwe, Mata, Gicurasi, Kamena, Nyakanga, Kanama, Nzeru, Ukwakira, Ugushyingo, Ukuboza, ayo n'amezi ya Kinyarwanda. Yewe nubwo ndirimba nk'ikiyoni ariko mba narabifashe Mungu rwose, kandi nkunda n'ikiyoni. Kurimba nkacyo je m'en réjouis, oui, biranshimisha. Ubwo hari wabaza uti Gashyantare ni ryari? Ngo urambwira Meki se, ngo cyangwa ngo urambwira ngo June. Ndebwe kaseke kabisa. Aha, azaca uyikwije. Ibisobanuro by'amabuye rero, amabuye yagiye iteka mu bihe byose bya kera asobanura ibintu bitandukanye, yaba ibituruka ku mabara yayo, yaba ibituruka kuko adakunda kuboneka, yaba ibituruka se ku gaciro kayo. Uko guhuza ayo mabuye n'ibihe bitandukanye n'imico itandukanye byagiye bikomeza kubaho. Rero tuziga mu buryo burebure igisobanuro cya buri buye. Mfite ibyo bintu rwose, ndafite mu gikaye cyanjye gishaje kiri ahangaha. Mfite liste isobanura buri buye icyo risobanura n'icyo rimara. Byose nzabibaha n'ibyanyu, ngo mugomba kurya mukijuta nk'abana b'Imana, muhumure ni ibintu byanyu. Gusukurwa, kwezwa no gushyirwamo imbaraga kw'aya mabuye. Ibi ngibi mu kiganiro gishize nabivuzeho. Aya mabuye iteka imbaraga zayo zigendana n'igihe. Imbaraga kuba ari nyinshi cyangwa kuba ari nkeya. Umwuzuro wayo, umwuzuro w'izo mbaraga muri ayo mabuye ushobora guterwa n'ibintu byinshi. Akenshi bishobora guterwa n'abantu bagiye bayafata mbere yacu. Noneho nk'umuntu runaka ufite imbaraga mbi nyinshi muri we, yafata ibuye akarikamura, kuko rya buye rihita rikamura za mbaraga mbi. Wowe warifata ukarifata nta mbaraga zikirimo. Bitihise bishobora no guterwa n'ahantu ryabitswe. Byaterwa n'ahantu ryabitswe. Hari nk'ibyumba baba barakoreyemo imihango y'abarozi, ibyumba baba baracuraguriyemo, ibyumba baba barapfumurijemo, bapfumumaguza n'ibindi n'ibindi.
ugusukura no kweza aya mabuye bituma imbaraga zayo z'umwimerere zongera zigasubiramo uhereye igihe ryakoreweho bwa mbere kugeza ku gihe rizashyikirizwa uwo rigomba kugeraho. Urugero, niba wowe uguze ibuye ushaka kuriha umuntu ho kado, umenye yuko hari umuntu warikozeho arifunga mu ishashi, umenye yuko nawe urifashe mu ntoki, umenye ko kandi ugiye no kuriha undi. Wowe urihawe rero nka kado, menya ko urihawe riciye mu nzira nyinshi. Niyo mpamvu ukwiye kubanza ukaryoza, hanyuma warangiza ukaryeza, warangiza ukarisharija rikajyamo imbaraga. Hari uburyo bwinshi butandukanye bwo koza no kweza no gusharija aya mabuye. Ushobora gukora purification, kweza ukoresheje amazi, ushobora gukoresha kuritaba, ukaba waritaba mu butaka cyangwa ukaba waritaba mu munyu. Ariko njyewe uko nabibonye, buri buye ryose umuntu arisharija bitewe n'umwimerere waryo. Buri buye rigira uko risharijwa. Ntabwo amabuye yose asharijwa kimwe, ntabwo amabuye yose yezwa kimwe, ntabwo amabuye yose yozwa kimwe. Wapi? Ubundi burya buri bwoko bw'ibuye bugira uburyo bwaryo buba bwiza kuri iryo buye mu kuryoza, kuryeza no kurisharija no kuryambika imbaraga. Gusa uburyo cyangwa tekinike zisa nk'izihuriyeho cyane mu kongera imbaraga muri ayo mabuye ni ukuryanika ku zuba. Ibi ni iya mbere, ni ukuryanika ku kwezi, cyangwa se kurihuza n'andi mabuye ayo bita quartz, za géode n'ibindi. Ahangaha rero uko tuzagenda twiga n'aya moko y'amabuye atandukanye, nzagenda mbabwira icyo amara, nzagenda mbabwira uburyo bwiza bwo kuyoza, nzagenda mbabwira uburyo bwiza bwo kuyeza n'uburyo bwiza bwo kuyacaginga cyangwa bwo kuyambika imbaraga. Amabuye yose ntabwo yozwa kimwe, amabuye yose ntabwo yezwa kimwe, amabuye yose ntabwo yambikwa imbaraga kimwe. Ni nako ayo mabuye atandukanye nk'uko mumaze kubibona, bitewe na signe astrologique yawe. Hari amabuye yawe kandi bitewe n'ukwezi. Ukwezi kwa mbere kwa Mutarama gufite ibuye ukwezi gufite ibuye kwahariwe Mutarama. Gashyantare nuko, Werurwe nuko, Mata nuko, Gicurasi, Kamena, Nyakanga, gutyo gukomeza. Rero ahangaha bavandimwe, iyi siyanse tugiyemo muzabona yuko ari ahantu ihurira na bya bindi bya buji, muzabona ko ari ahantu ihurira na bwa bubani, hari aho bizahurira na animal totem, inyamaswa iranga umuryango, hari naho bihurira n'inyamaswa animal de pouvoir, inyamaswa yawe. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi byose biri ahangaha mubona izi nyamaswa. Iyo ubona inyamaswa ziriho, ntabwo ubona ko zifite icyo zashyiriweho, ntabwo bigaragara. Ukeka ko se niba Sakabaka yarashyiriweho kuza kukwiba inyama, Imana yakubuza kwiba kandi yarakweretse ko hari inyamaswa igomba kuzikwiba cyangwa hari igomba kukurya? Ahubwo hari ibyo twishe za nyamaswa, zikaba zigomba kubaho, hari ibyo zidukoze kugira ngo zibeho, kuko tutari mu muhamagaro wacu n'igihagararo cyacu, tutarahinduka insibika. Ntabwo intare yaryaga umuntu, yarayitegekaga. N'ubu ngubu mubona muri za sirike aho ngaho i Buraya no muri Amerika na hehe hose no muri Aziya, mubona, muzarebe cyane cyane nk'Abarusiya ni abahanga mu kwa privoza inyamaswa. Muri sirike ni abahanga, Abashinwa ni abahanga, ariko njye nkunda iz'Abarusiya kuko burya bagira ibintu byabo. Nk'abantu muri Siberia, les Sibériens ils sont très forts. Niba ari uko wenda nahabaye simbizi, cyangwa niba ari uko icyo gihugu ngikunda kuko wenda narakivukiyemo, nacyo nizemo materineri yanjye iki byose. Ariko ntabwo ndi umugome nka bamwe mu Barusiya mujya mubona
usibye ko nkunda na politiki yabo, uburyo bapfa kwita ku baturage kurusha abakapitalisite. Abakapitalisite ce sont des vampires, ni amavampaya bonka amaraso yabo bayoboye n'abakurikiza politiki yabo, usanga ari ba nyamwigendaho bikunda. Niyo mpamvu bavandimwe bana b'Imana mbagira inama buri gihe kabisa, ni mu bishobora ntimukajye mujya muri politiki. Ibereho wigisha abantu kumenya data wo mu ijuru, igisha abantu kumenya inzira y'ukuri, igisha abantu urukundo, igisha abantu kwimenya, umenye so, umenye misiyo yakuzanye ku isi. Akenshi iyo misiyo uzasanga ari ukugira neza, kenshi uzasanga ari ukugira neza mugenzi wawe, akenshi uzasanga ari kubabarira, kugira gute. Ibyo byose numara kubimenya uzasanga nta mwanya wa politiki uri muri wowe rwose. Ndaguhamiriza uwo uri we wese yuko utazabasha kuba umwana w'Imana wuzuye uri muri politiki. Aho nshyizeho agakubo, ntabwo bikunda. Uzi impamvu bidakunda? Iyo ubaye we barakwica. Ntabwo mwabonye Sankara? Buriya Sankara mu bantu bambabaje abamo. Buriya Sankara yarambabaje. Yarakunze abaturage be, yarakunze igihugu cye, hanyuma les vampires baraza baramwica kuko bavandimwe mujye mureba namwe, mujye mwitegereza kabisa, mujye mureba ibihugu turimo, murebe ubukungu dufite, murebe. Ariko ibintu byose tubivoma i Buraya kandi babanje kubivana hano. Iyo mubona nk'igihugu nka Kongo kimaze imyaka n'imyaka aricyo kiri inyuma y'u Rwanda mu gukena, mu kubaho nabi, kiri inyuma y'u Rwanda, kiriho nabi, abaturage bacu bariho nabi, kandi baryamiye zahabu ibaho, baryamiye diyama, baryamiye korota, baryamiye amabuye. Mana yanjye, ariko habuze umuntu muzima wayiyobora ngo ayigeze aho ikwiye. Patrice Lumumba wari uje kubikora, CIA na bagenzi be baramugambaniye baramwica, kuko yaraje avuga ukuri, ashaka gukiza igihugu cye. Ayo mavampaya rero ntabwo yifuza yuko twebwe dushobora kubaho neza, ntabwo yifuza ko igihugu cyacu cyatera imbere. Niba ukunze igihugu cyawe, ukunda mugenzi wawe, naho bariya ntabwo bazatuma ukora ibyiza. Ntabwo muri bo bibarimo yuko wakora ibyiza ngo mugendane. Ikibi nicyo kibaranga, ikibi nicyo kibagenza, ikibi nicyo kibahagurutsa, ikibi nicyo kibicaza, ikibi nicyo kibateranya, bagaterana bagakora amanama akomeye. Ikibi nicyo bagambirira izuba rirasa, ikibi nicyo bashyira mu bikorwa izuba rirenga. Uwo ni umwana w'umubi. Uwiteka abahe umugisha, abarinde mu nzira zanyu nk'uko mumutegereza, nawe abarekurire amahoro, umugisha, ibyiza byose bishoboka uko mumutegereza.